Iyi ni Jacob Market, kampani yanyu icuruza amazu, ibibanza, amasambu, amashamba, imodoka n'ibindi bitandukanye. So uyu munsi tugiye kubereka imari y'ishyamba igurishwa. Ni ikibanza kinini kirimo ibibanza bigera muri bine kandi kirimo n'ishyamba. Harimo haragurishwa miliyoni ebyiri zonyine, ni imari ni ukwitoragurira hano mu karere ka Bugesera mu murenge wa Musenyi, ahantu heza haryoshye hategamye kandi hatacinga cyangwa se hakora ku muhanda. Urabona ko ni ishyamba ryiza ry'ibishashi, ishyamba rwose ry'irishashi riri hafi gusarurwa, umwaka umwe riraba riri gusarurwa, ririmo ibiti byiza kandi urabona hakora ku muhanda munini, main road bagiye gushyiramo kaburimbo vuba. Ngira ngo murabona ko harimo n'ibiti binini, ibintu niba neza kabisa, ibintu ni fresh, hakora ku muhanda hameze neza. Urabona ubugari bwaho ni ukuva aha ngaha mpagaze ukamanuka, ukamanukira hariya kuri kariya kazu mureba ruguru y'umuhanda. Ni ukuva hano duhagaze ukagenda ukagera hariya kuri kariya kazu. Urabona ko harimo metero zigera muri 60, metero zigera muri 60 cyangwa se 70 mu bugari kuva hano ugera kuri kariya kazu. Kandi ikindi cyiza cy'ahantu, hafite icyangombwa cyihariye, hakora ku muhanda, hameze neza cyane, fresh kandi haregutse, abantu bashobora no kuhatura cyangwa se ukakorera ibindi bikorwa. Miliyoni ebyiri zonyine, iyi ni imari yipfushije, ni ukwitoragurira kabisa, ni akamari gashyushye. Reka mbatambagize murebe uburyo ari ishyamba riryoshye rimeze neza. Harimo ibiti bibi bishashi birimo birakura neza rwose, birimo birakura neza. Uyu muyenzi cyangwa se iki giti mureba kiri mu rubibi, ubutumanukiye ku rubibi rumwe, hanyuma turaza kuzamukira ku rundi rubibi. Ndashaka kuhabatembereza mukareba neza fresh iyi mari waba uguze. Ibaze namwe igihe nagendeye nkaba ntaragera aho bigarukira, bigarukira imbere ahangaha kuri ibi bigori. Murabona turi kumanuka mu rubibi bigarukira ahangaha, hanyuma bigatambika gutya, hanyuma usubije amaso inyuma urabona ruguru iriya ku muhanda hariya hateretse ibiti birinda umuhanda kwangirika. Hanyuma ubu tugiye gutambikira mu rubibi rwo hepfo aho ubutaka bugarukira, turiho turatambika. Urabona kabisa ni imari ishyushye, reba namwe igihe twagendeye turiho turazenguruka iri shyamba. Urabona ko ibintu ni waneza kabisa, imbibi zirigaragaza kuko n'ahangaha urabona ko hari igiti kinini n'ubundi cy'umuyenzi kigaragaza urubibi. Tayari ubu tugiye kuzamukira ahangaha, kadusubiza amaso inyuma aho twaturutse, murabona ko ibintu ni sawa. Ok, reka tuzamuke. Urabona ko iri shyamba rihana imbibi n'umurima uhingwa, nta kibazo. Urabona ko rwose harera, ibishyimbo bimeze neza, urabona ko ibishyimbo biriho imisogwe myinshi cyane. Ubu ni ubutaka bwiza, ushatse wanabuhinga cyangwa se ukaburekeramo iri shyamba. Urabona ko ibintu ni fresh. Ni mu karere ka Bugesera mu murenge wa Musenyi, aho bita Kayumbo. Iyi ni imari iryoshye 100%, ifite icyangombwa cyihariye. Ubona ko harimo n'ibiti byiza by'ibishashi biri kubyiruka rwose. Ikibanza cyose cyangwa se ubutaka bwose buteye ishyamba kuri miliyoni 2, aha hantu wahegukana
ukazajya uza kwisarurira rino shyamba, cyangwa se washaka ukazajya uhahinga indi myaka ushaka, kuko harera cyane. Nyango murabona ko ibintu ari sawa. Murabona ko rigera epfiriya aho utabasha guheza amaso. Turi kuza tugera ku muhanda. Urabona ko twashyitse ku muhanda. Ahantu ni fresh. Iyi ni Jacob Market mu karere ka Bugesera, mu murenge wa Musenyi. Imari ishyushye ya miliyoni ebyiri, hafite icyangombwa cyihariye kandi ni hanini cyane. Mu bugari hafite metero 60 cyangwa se 70 gutyo, hanyuma mu burebure hakagira metero zigera kuri 50. Murumva ni ahantu heza, hanini cyane, haryoshye, hameze neza. So iyi mari wayishaka rwose, atuvugishe cyangwa twandikire kuri 0 7 5 2 6 4 3, ubundi ibintu bigende neza tujya kwa noteri dukora mitasiyo. Komeze mugubwe neza. Iyi ni Jacob Market Bugesera. Cyao cyao.